cyane ndabyita kuri internet kuko burya na radio muratwumva mu buryo bw'iyakure na radio ni yakure ariko cyane cyane mu buryo buri virtual abantu baba bafite amahirwe yo kugeza mukuru w'igihugu kubitekerezo icyakora abari ku miryango nyine ni babarore nibo bashobora gutanga chance yuko icyo gitekerezo kigenda ariko kuko BNB ni kimwe mu binyamakuru byari byahuje umurongo na kiriya kiganiro umukuru w'igihugu yagiranaga n'abanyarwanda kugira ngo kibagereho uyu nguyu yitwa yitwa KJD TV Rwanda ati nyakwa president mbanje mbanje kubifuriza insinzi ya tariki ziriya ubwo ni nyuma y'amatora Didier na wanka akaba mu sikiwani atariko abareyo dufite ikibazo turakwinginze dukiza gahinda duterwa na Jean Fidèle ibindi uzabitubaze dushake tugarukiraho uyu mugabo Jean Fidèle wabaye ikibazo bajya kuri reportinga ku mukuru w'igihugu ni kabiraki ngo nkoresheje ururimi rw'iwacu nanjye nkoresheje ururimi rw'iwacu umuyobozi w'ikipe ya Rayon Sports ariko iki gitekerezo reka manze nitize mu myaka nk'ine cyangwa itanu ishize buriya nabwo ikintu gishaka kuza gutyo gusa mu mpinduka zabayeho muri Rayon Sports mu kiganiro nk'iki ngiki cyanyuzwaga ku kigo cy'igihugu cy'itangazamakuru mu myaka nk'ine ishize niba nibuka neza nibwo umuyobozi cyangwa ubunideje wa RBA Barole Cleophas Barole nk'umunyamakuru yabajije Perezida wa Repubulika y'u Rwanda bishingiye muri iyo kiganiro yagize ko yari yabonye comment cyangwa ibitekerezo by'abakunzi b'ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru babaza ku bijyanye n'imiyoborere muri ekipe ya Rayon Sports Barole abaza nyakwa Perezida wa Repubulika ati ikibazo kiri muri Rayon Sports kimiyoborere urakize nyakwa Perezida wa Repubulika amubwira ko akizi kandi inzego zibireba zizaza kuza kugira icyo zibikoraho ubwo bari bugarijwe n'ibazo by'uwahoze ayobora ikipe ya Rayon Sports bitwa Munyakazi Sadate yego wahoze ayobora ikipe ya Rayon Sports izo mbaraga rero nyuma y'uko nyakubahwa Perezida wa Repubulika abizi hakoreshejwe uburyo bwose bushobora ngo icyo kibazo gikemuke harimo na RGB iyobowe na Yusta Kayitesi bashaka kuryo rwose abigenze neza n'isera ministeri bashyiraho komite y'inzibacyuho ya Rayon Sports yaje kuburwa icyo gihe na bwana wahoze ari Meya Abdallah ndetse ari kumwe na Tadeo n'undi mugabo umwe nari kwibuka neza izina rye wari umunyamategeko yego babashyiraho nyuma yaho nibwo haje kuza kuha amatora y'ugomba kuyobora ikipe ya Rayon Sports Uwayezu Jean Fidèle nibwo yaje atorerwa kuyobora ikipe ya Rayon Sports uyu mugabo igisane cyangwa habaye amatora ariko yego habaye amatora umuryango wa Rayon Sports abafana n'abandi bose bari muri reyo muri komite n'izindi zitandukanye baraza baratora deka mbere yuko njya mu matora mbanze mvuga ibyari byawe imbere y'amatora mu matora abakunzi abenshi b'umupira w'amaguru nabwo bari bazi uyu mugabo witwa Yezu Jean Fidèle retired nabwo bari bamuzi ni retired captain Yezu Jean Fidèle nabwo bari bamuzi gusa baje kuza yari yamamaje ababwira imigabo n'imigambi ye n'ikizi byose baramutora bamutoye muri Rayon Sports ikiba gikeneye mu mupira w'amaguru n'umugabo hari ikintu kinini yubatse muri Rayon Sports kubijyanye na administration gushyira ibintu mu buryo bw'inzego n'ibyo byose abari bakwiye no kwishimira ko nabwo muri ministry mo turumva Rayon Sports yifujo dukunda kwikoresha muri televiziyo ya Sports munyangana y'urusaku rw'ibijyanye no kuba batahembye ibibazo byayo ntibajyaga bigiye bitandukanye ntabwo tubyumva muri Rayon Sports akaba ari Jean Fidèle wabikemuye niwe umuyobozi kamembo okay. Niwe bishimirwa ibyo yabashije kubigeraho ariko nubwo ibyo yabashije kubigeraho abariyo muri rusange niwe waje nyuma yasaga ya 2019 ya Basadate niwe wayisukurikira habanjeho komite bashyizeho yamaze ukwezi kumwe yarimo abitwa bamuvunye oya muvunye babanje mbere iki okay. Babanje mbere Basadate none icyaje kuza ko nta kindi nuko uyu mugabo witwa Jean Fidèle yakoze ku kazi kose ariko kugeza kuri uyu munsi kuri iyi tariki abariyo nago bijyanye nicyo bitata PVL ikibuga bari babona ibyishimo bishimishe cyangwa bihagije ibyishimo umuriya bibona byagenze gute cyangwa bakunze umupira w'amaguru muri rusange sinabariyo gusa yego umukunze umupira w'amaguru yishimiye ikipe yatwe igikombe yatwe igikombe arishima mu myaka ine uyu muyobozi wa Jean Fidèle ayoboye ikipe ya Rayon Sports nabwo bigize batwara igikombe cya shampiyona
ndavuga yabagabo kuko bavuga ko yabitwaye byombi uruhande rwe bavuga ko yabitwaye byombi kuko muri imande cyo no kuyo kwishimira cyo Rayon Sports y'abagore cyo kwishimira ntabwo yabagaho mbere ntabwo yabagaho ubihagaze ite iyo Rayon Sports y'abagore twari bikombe bibiri byose yarabitwaye ibiri byombi yarabitwaye wese Jean Fidèle abwira mu itangaza mugabo ati twebwe abantu bavuga ko tutagize resistance nabwo ari ukuri okay itandukanye n'abavuga ni wowe uri umunyamakuru ijisho ry'umunyamakuru yarazigize cyane ko ku itariki 14 z'ukwezi kwa mbere ari bwo hari habaye umukino wabahuje na Gasogi Gasogi ikaba kubita ibitego biri kuri kimwe ari naho abafana ba Rayon bahuriye n'ikibazo cy'umujinya nyine baravuga bati reka mvuye umunyamakuru ibintu birimo birandikwa n'uyu mufana ikipe ya Rayon Sports cyangwa umukunzi w'umupira w'amaguru muri rusange bifiteho bihera ko hari igihe abakunzi ba Rayon Sports bigeze kugira umujinya udasanzwe ndetse banasagara ubuyobozi bwa Rayon Sports bashobora ko bashobora ko abana banarwana habo mu bikijyanye n'imirwano umunyangara w'ishyo iryo jambo Uwezi Jean Fidèle nyuma yaje kuza gusubiza abana ati njyewe ari nawe ko jambo riremere cyane ati uzaza kunyataka ati nanye nzagerageza gushaka kuryo nirwanaho ati kandi murugira aho hafi ubwo aho kugira ngo bibe ikindi amaruge y'iki ubwo nyine aho kugira ngo ubuzima bwawe bure ati ubwo murugi zakora akazi ku muntu waje kumwataka zirwanaho kamemo ntabwo wakwemera kusagarirwa muri ubwo buryo aya nama arabakunze ba Rayon Sports amazi imitsi barira so rero icyakomeje isaga ni kihe none bararizwa nuko bashaka abarekura bakajya baza bagakubita aho bashatse abari iki bashaka barashaka ko ikipe yabo ikipe yo gutwara ibikombe nkuko babyifuza muri rusange ntabwo ari ikipe sorry abantu banyihangana ntabwo ari ikipe imenyereye gutwara ibikombe cyane abantu babyumve neza uko ni ikipe ugiye kureba mu bikombe yatwaye ibintu bimeze wikwisegura kuko niba uvuga ukuri ntabwo ari ikipe itwara ibikombe byinshi ikipe itwara ibikombe byihane iwacu mu Rwanda ni APR Rayon Sports ikaza nyuma yaho ni ikipe rimwe na rimwe bijya imara imyaka irenga 8 itari yatwara igikombe cya shampiyona byibaho uyu nguwo amaze umwaka nduvura wa 4 wa 5 badatwara igikombe cya shampiyona ibyo rero ntabwo babikunda gusa ikirimo kirakomeza bino bintu ni ikihe harabahoze baba mu buyobozi bw'ikipe ya Rayon Sports bayobowe n'uwa mukanya bwana Paul Muvunyi ndetse n'abandi bagiye batandukanye bahora bafite ikintu cyitwa gushengurwa n'umusaruro n'ikipe ya Rayon Sports irimo iragenda ibona uko Rayon Sports ahantu abantu bafana ba Rayon Sports aratinyira nuko Rayon Sports abaye n'insina ngufi ku bijyanye na recruitment yego ibijyanye no kwinjiza abakinnyi muri ikipe ya Rayon Sports uyu munsi umukinnyi aramwifuza kuba yajya muri Rayon Sports akaza mukaganira ariko ibijyanye n'ikintu cyitwa imbumbe amafaranga kuhita ahabwa agafaranga bikagorana rero ibyo ngibyo abafana ba Rayon Sports bavuga ati niba utabasha kugura umukinnyi mwiza ukazana abantu bitwa ba Paul Gomez ukazana abakinnyi bagiye batandukanye barimo ngo ba Muhogo ni gute twakwizera ko twazatwara ibikombe bya shampiyona tubone bigoranye utabasha kugura umukinnyi mwiza nk'ubu Rayon Sports muri match bakina ikipe ya APR Football Club harimo abakinnyi barenga nka 8-6 babanje mu kibuga badafite ibyangombwa harimo umuzamu witwa Jackson bavanye muri Congo batarasinyisha harimo umusore witwa Emmanuel ukina kuri kabiri batarasinyisha harimo Emma Prince Ayimana wakina kuri gatatu batarasinyisha harimo Ganijuru Eri wari uri kuri gatatu batarasinyisha harimo umusore witwa Richard wari hagati mu kibuga batarasinyisha Niyonzima Olivier SF batarasinyisha n'umwataka witwa Yenge batari basinyisha abona abakinnyi bari babanje mu kuri match bagiye muri equipe twa APR Football Club aba bose babaye promise ati tuzabahereza amafaranga tumuze dukore iki harimo na za test mufana kwa ati ni gute tubara turi equipe iciritse iraho ngo ya Muhogo twaranyiza tukumva harimo nibazo byuko tutabashe kuba twagira gute twabona abakinnyi bagiye batandukanye ibyo ngibyo mufana Rayon Sports akagira iki akagira urwikanga umwo gake akwa ati se none uko tutatwara ibikombe equipe twa APR ikomeje kudusagarira iduhondagura buri munsi itwe igikombe cya gatanu ihore ditsuda buri kanya twebwe ibyishimo byacu biraza kuza kuva hehe abahoze bari Rayon Sports ngo bagashaka uburyo nabo ngo bahabwe umwanya uko uburyo bigijweyo mu gukemura iyo kibazo nkuko umuyobozi wo bita Maitre Fred igeze kubiha BNBF mwezi irabwira ati ubuyobozi bwasubye ko twigira hirya kugira ngo barebe system ko yakunda basubye ko twigira hirya kugira ngo turebe ko system yagera gute yakunda iyo system kwisobanura byo biragoranye kubasobanura system ariko mwigire hirya gatoya none twe ture system turimo turagira gute turi kwapira ko byakunda abari bari bati iyo system ntabwo yakunze niko bakubwira bati iyo system ntabwo yakunze uko ntabwo dufite ibyishimo ndetse dufite n'ikibazo cyuko neje bigoye ko tuzabona ibyishimo ubuyobozi bwababwiye kwigirayo ngo ubuyobozi bwa RGB na ministeri bababwiye ngo babe bigiye bagerageza system nibyo umuyobozi witwa Maitre Fred yadutangarije ari ubwo system iri kugeragezwa nabande abanga bubuno bwa Rayon Sports buriho Rayon Sports RGB yabaye ihigamye yagiye ku ruhande RGB yakemuye ikibazo
mu gukemura ikibazo abantu bahoze mu buyobozi bwa Rayon harimo bita Muvunyi harimo umuntu witwa Gacinye Chance Denis abafana ba Rayon Sports banakumbura cyane kubera ko bayifashije gukora ibyiza bitandukanye na kuri yageze iri n'umuntu witwa Paul Muvunyi ndumva yakoreraga na ba Maître Fred ubona kubwiraga ndetse nabo ba Tadio nabandi bagiye batandukanye abo ngabo ndetse na ba Muhirwa Prosper nabandi bagiye batandukanye n'abantu bafite amafaranga menshi bazwi amafaranga bafite ikintu kitwa ubushobozi bavuga hano hanzanga ko afite ubushobozi ariko abantu muri imisi nago begera ikipe ya Rayon Sports basa nabagijwe hirya ku ruhande abantu bavuga ati ako gakantu kacu cyangwa Rayon Sports yacu ikomeze guseba gutya twakwifuje ko twagaruka mu bintu byacu ibyo rero umufana arabyumva hanze agabati uyu muntu ko yumva hagategurwa inama rimwe n'amakaba ko babatumye nibaze ariko wagana bo nyuma ya mikoro bati twerago twije dutumirwa batumye nago twaje nabwo Rayon Sports ikwiye ko yakora inama yo gushaka ubushobozi ngo bareke miliyoni 40 zonyine zo kwari zo bazakoresha nabwo abantu bazitanga mu buryo butandukanye abo barabagongo bice bagafata umwanya bakwicira ahantu bagashaka miliyoni 100 bakazibona bakajya ku gikorwa cyo gushaka uburyo bagira icyo bakora aho bati twagakwiye kwa twakongera guhabwa umwanya tukaza mu bintu byacu ibyo mufano hanze arabyumva ariyo mpamvu rimwe na bati twebwe ibintu byacu twarabyambu umunezero twarawambuye bamwe bahisemo kutaza kuri stade abandi batabwo kwicwa ntagahinda bako bemeye kujya batsindwa tuzindwa turi serie dobare turi serie nakundi rero barabizi ko icyifuzo cy'umuntu cyangwa cy'umuturage hano mu Rwanda iyo kigijeje ku mukuru w'igihugu gikemuka ndetse no ku bwa sadate cyakimwe n'umukuru w'igihugu ariko bifashwemo na RGB bongere gutakamba bwira umukuru w'igihugu ati wadufasha ukadukemura kino kibazo tugufite icyizere ibyo ugiyemo byose birashoboka ko twabonye buri kantu kose ugiyemo bishoboka na muri Rayon Sports ikipe wakwinjemo ukadufasha weze Jean Fidel matora yo mu kwezi kwa 10 naziyamamaze Wari bibi bashaka kumubwira. Bukwezi kwacu muri sports za matora. Ah, kuko niba se kwiyamamaza ari cyo kibazo bafite ntibazamutora. Ajyaho yari yatowe. Ajyaho yari yatowe. Abanyamuryango bari bamutoye. Ibyo gutoye gutora hano muri sports wacu. Batora nyuma y'igihe kingana iki? Bukwezi kwacu muri bazatora. Nyina matora aba mu gihe kingana iki? Rotation y'ubutegetsi barya. Bamara imyaka 4. Bamara yarayimazeho. Yarayimaze imyaka 4. Bakavuga drabaga abantu bahozo yuri ikipe ya Rayon Sports. Abahe? Bano bamuvunyi batwereka. Oya rudatsimba urwanze yaragiye nko munyamakuru ni foto yifashishijwe sibyo yahozemo ese nawe yabayemo nawe yahozemo rwose ubona ko bashaka gukora rero abari barimo baravuga ati mu kwezi kwa 10 hari amatora mu minsi yashize abari bagiye gukora ikintu cyitwa bakoze umwiherero w'iminsi igera kuri 2 umuyobozi witwa Jean Fidel arimo arabasobanura gahunda yose n'ibiki byose ndetse n'ubufatanye ibikorwa mwitwa mukuru bivuga ko amuryamyeho ari washaka kubera buryo hari buryo ibintu byagiye ku murongo bakavuga ati uyu muntu ko bigaragara ko azagaruka ko bigaragara ko azagaruka ko zongera kiyamamaza ibyanye n'amatorari wacu mu Rwanda mu bijyanye na sport rimwe na rimwe hari uburyo bivugamo mu buryo umwe n'ubundi buryo butandukanye bavuga ati birashaka ko uyu mugabo yakongera akaba yatorwa ariko umukuru w'igihugu agize icyo abikoraho yakomeye n'abandi bakabaza bo bakabagira iki n'iki bagashaka kuryo gahunda zagenda neza mu rusange umukuru urahandi mu yandi matora cyangwa se no mu bindi bintu dukora mu matora ya football ho nawe urimo muri sport muri sport matora arashidikanywa muri sport umucyo wo muri sport mu matora ya sport muri sport bishidikanywa n'abantu benshi bivugwa mu buryo butandukanye ko hari uburyo bitagenda neza mu buryo abantu babyifuza rimwe na rimwe murashaka no kujya yakoresha campaign akaba yabona umwanya n'ibishi byose muri rusange wende ubwo n'imbaraga yakoresheje ariko bishidikanywa mu buryo matora ntabwo haryaziguye n'ataziguye ntabwo ari ya yandi nyine witabira ukavuga uti natanga abanyamuryango baritabira nko muri Rayon Sports uko bigenda ni ibiki muri Rayon Sports bashyizemo systeme yuko abayobozi b'amafan club ari bafite ubushobozi kugira ngo gutebwe gutora abaki abagomba kubayobora ikipe ya Rayon Sports mu buryo bugiye butandukanye abantu bati rero uyu mugabo witwa Jean Fidel ubwo fan club nizo zitora president w'ikipe yego fan club ariko ikaba ihagarara na president cyangwa vice president cyangwa undi muntu batumye yego none abantu bakavuga ati rero uyu mugabo twese Jean Fidel yabafashe abamara iminsi ibiri noneho abayobozi ba fan club bo babatumye nyumva neza gatoya abayobozi ba fan club umuyobozi twese Jean Fidel yabajyanye mu mwiherero iminsi igera kuri ibiri yego abagira ibyo basobanura ibiki byose kandi amatora mu kwezi kwa 10 niba yarabajyanye akagira ibyo basobanura ibiki byose nishaka ko bazatora uweze Jean Fidel mu matora bonye bakumuye umwiherero ni umwiherero nyine w'abayobozi kuganira ku iterambere ry'ikigo runaka nyumva neza abayobozi ba fan club yego n'ubuyobozi bwa Rayon Sports bafashe iminsi ibiri bari mu mwiherero nyamara mu kwezi kwa 10 hari amatora abasobanura imigabo n'imigambi n'ibiki byose agira ibyo abasaba agira n'ibyo bahuriraho n'ibyo bemeranye n'ibiki byose abantu bakavuga ati se nibishaka ko twakongera tukamubona yongeye guhabwa amahirwe yo kuyobora ikipe ya Rayon Sports
niyo mpamvu bafana nyine bantu basanzwe nyine zinabona ko ni nyine niza nizamuga ngo nyambaga zahanzanga ariko ntubi yitamaze n'icyo byose bafite impungenge z'icyo kintu hanyuma saramutse agarutse hari indi room hari indi room impamvu vugirwe iyo niyi hari indi room yababana bazobora ikipe ya Rayon Sports bigijwe hirya bavuga ati twebwe dukumbe gacinya wacu dukumbe muvunyi wacu dukumbe babagabo vugwa hanyuma se nkawe umunyamakuru wa sports uzireyo ya mbere yuko uyumugabaza ukabuzina rayo y'iki gihe ukabuza ibyo ari birimo icyo gihe n'ibirimo iki gihe usibye kuba bafaturiya mugabo nk'ikibazo ibibazo rero yari ifite icyo gihe mbere yuko aza ikigero cyo gukemuka kwabyo usibye iby'insinzi yenda batabonye ikigero cyo gukemuka kw'ibindi bibazo bisanzwe ubona gihagaze gute sports yacu rimwe nari mwishingira ku kintu cyitwa ku ukuri kutari kwiza kutari kwishe haba mu bintu byitwa ngo amashyamba rimwe nari mwibigenda bigahabwa n'inyito rimwe nari mwe narimereye runaka ari mwishyamba runaka ari mwishyamba biragwa bavuga iki umuntu giye ku buyobozi ahita atangira kwikanga ko arabona mu Rwanda muri sport hari wa none hano hari uwitwa Big Ideas Nature aravuga ko imiyo urimo urashyonyeza ibidari nta miyoborere myiza iri muri Rayon Sports ibijyanye n'imiyoborere bijyanwa na resulta ndavuga ku bijyanye na organisation gushyiraho ubuyobozi administration muri Rayon Sports ibyo birimo birakorwa neza buri wese yabyishimira buri wese ba hafi ya Rayon Sports yabyishimira ariko resulta zabaye nyene muri Rayon Sports mubari nicyo kintu cy'ambere bafitemo nk'ikibazo rero urumbaje ngo urirebye mu myaka yo hambere n'ubu ngubu ikibazo muri Rayon Sports cyarakemutse ikibazo nabwo muri sport cyangwa umupira w'amaguru udatwara imidende udatwara ibikombe ibyo wakora byose kuri tapi vere byanze ubufite ubusa burufite sheke nukuvuga ngo icyambere gikenewe ni resulta none ikindi kibazo nuko umubozi wa Rayon Sports we atabyemera ko adariye muri sheke arabwira ati ngibikombe byose narabitwaye ati nk'urugero natwe igikombe cyo gutangira shampiyona naragitwaye hano iwacu nsinzi ikipe ya APR Football Club natwe igikombe cy'amahoro mu kicoro cy'abagore n'ari igikombe cyashamira mu kicoro cy'abagore abantu bati twari tutamenye ibyo ngibyo nago bikunda twebwe igikombe twa dushaka muri Rayon Sports ni igikombe cy'abagabo internal mu bareyo bari kumvikana nago bashobora guhura aho hano internal mu bareyo mu bayobozi bari kumvikana mu bayobozi babuzwe n'iki kumvikana hari ikibazo ikipe ifite gishingiye ku bwumvikane buke bw'abayobozi mwiryane nakirimo Jean Fidèle abikibaza ati rero Jean Fidèle amubwiye ati twe turashaka ibikombe nibyo bari barimo rareklama turashaka ibikombe turashaka ko hari nabandi bantu baza ko mwezi Jean Fidèle ajya kwiyamamaza niba nibuka neza aravuze ati nge nabwo amafaranga nzaza kuyashora mu mpira w'amaguru ariko nibyo ashaka kwibona umupira ikipe hano mu Rwanda udashora amafaranga nge nabwo nzaza kuyashora mu mpira w'amaguru aravuze ati niba udashaka gushora amafaranga kuko nk'urugero rutoya harabakinyi bavugaye n'ikipe ya Rayon Sports ko basinyira ikipe ya Rayon Sports bakarangiza kuvugana amara kuvugana bakavuga ati rero ngaho se ngo nibyo navuga mu gitondo hari umuntu twa Rukunda Abdurahimane ukiri ikipe y'Amagaju uyu musore n'umwe mu basore bagize season nziza cyane hano muri uyu mwaka w'imikino ku munsi weje amakuru mfite nuko yaganiriye n'ikipe yitwa Rayon Sports baragana n'abanye bavuga ati tukumvira miliyoni zizere kuri 20 ariko naga amafaranga araza dusinyira twa tuyagwereza aho ngaho ibyo nibyo bavuga ati twebwe tushyirira abantu batewe noheli ehita ufata miliyoni 20 akaza zitanga wenda akaza bazisubizwa okay deri nyakirira telefone eshatu imwe ebyiri eshatu 0 7 8 2 9 5 ariko mutubwire ku buyobozi ikibazo kiri mu bareyo ni iki ubundi ku buryo birinda iyo byinjira mu rugwiro mwaramutseho aramutseho Denby yego nindura hagana he muravugana na Diogene ndi Kimironko Diogene wumvise ingingo tuganiraho ejo umwe mu bakurikira iki kiganiro n'umukuru w'igihugu yifuje ko perezida yabakiza uwitwa Jean Fidèle hari ikibazo uzi muri Rayon icyo nabivuga ko ngiyewe bigeze kubaza Bonheur ikibazo ngo ese imiyoborere y'ubu niyahozeho mbere yuko Jean Fidèle ajyaho imyiza ni iyihe kuvuga ngo buri wese afite ibyiza bye wowe ubibona ute rero Jean Fidèle mu by'ukuri nubwo nta bikombe afite yego yahaye Rayon Sports stability aya stability igira ibiro igira ibintu bihamye amadeni aragabanuka ariko ikintu cy'ibikombe kirabura ari nacyo abafana baba bifuza so biri gupfira ku bikombe gusa aka kanya njyewe icyo navuga cyari igihe cyo kuba yavaho hakajyaho bariya bamuvunyi bagacinya abo ngabo kuko stabilite oredi yamaze kuza ahubwo bakamwunganira ya mafaranga we adafite bo bashyiramo bakagura abakinnyi ikipe igasubira muri bya bihe byiza byabo turamushimira icyo yakoze cyo kwiha stability ariko nyuma yo kwiha stability nta bushobozi afite bwo kuba yatuma ikipe itwara ibikombe ihibyishima abafana bayo nk'uko byahoze urakoze cyane
Shakira ndi telefone. Uwitwa igitekerezo cyaturutse ku witwa niba ari ngo KG Watt kuri YouTube yarakurikiye ikigando cyari cyashyizwe live aho Perezida Paul Kagame yaganiraga n'ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru. Waramutse neza. Ubwo nitwa Dani ndi hano Jari. Dani, ikibazo tuganira wacyumvise. Nacyumvise cyane rwose. Uwitwa Jean Fidèle muri Rayon Sports. Hari ibintu abafana ba Rayon birengagije. Ni ibiki? Jean Fidèle ajyamo yababwiye ko atagiye. Yababwiye ko atagiye muri Rayon Sports agiye gushoramo amafaranga ye. Yego. Ababwira ko ikimunya ari ugufatanya nabo. Ehe. Bakubaka ekipe. Yego. None se nimba ari barimo gufasha ngo bagire ku byo bashaka. We ni ukuvuga ngo we icyo bari bamutumye yagikoze. Yego. Kuko izi saha urebye muri Rayon Sports ubu ni abantu batuje guhemba iki nubwo bavuga ngo ntiyatwaye ibikombe ariko nta mukinnyi hari imanza yeruka kumva zabo ngo ntago bahembwe ngo ntibahawe amakarito mani bagize gute. Ibyo yarabikemuye. Okay, urakoze cyane. Ibyo yarabikemuye. Amaze kubikemura rero nimba bashaka igikombe ahubwo nibaza niya amafaranga yabo nkuko yabibabwiye bafatanye naye. Bagire bate ibyo ibyo ni ngombwa ko ibyo ni ngombwa ko byakorwa wavuye mu ntebe none se atari ngombwa ko byakorwa oya ni ngombwa ko bikorwa ni ngombwa ko bikorwa uyu Jean Fidèle agihari ni ngombwa ko bikorwa kugira ngo bafatanye ko igiti kimwe si ishyamba. Urakoze cyane. Ikintu cyanaguranyire ga no guhuza. So uwitwa Big Ideas rero niba utwumva nawe duhamagare cyangwa uduhe igitekerezo gikomvinga we uragaragaza ko kuvuga ko Jean Fidèle hari ibyo yakoze ni ukubyinirira ni ukwirengagiza ubwo Bernard Mukanye muraza kuvuga ko yatashye nta nkora afite. Icyo ndi kuvuga icyago yoweze Jean Fidèle ni iki? Eh kimwe mu bintu byamuzanye yanavuze ngo no kunga ubumwe bw'abariyo bakavuga rumwe bakaba hamwe muri byose ariko ikintu cyitwa ubumwe mu muryango witwa Rayon Sports sorry to say nabwo hari ku buryo bwa nyabwo bukwiriye ariyo mpamvu n'ufite ubushobozi nabwo hari ku buryo buhagije ariko nibura oya nibura amashara yaracuye nibura hoye kubera iki mvuga ngo nibura hoye nibwo uyu munsi wanangara muri bwati nko mu minsi yashize hari abantu bikusanyije bashaka amafaranga yo kugura muri twa Ani Elijah wa munyanigeria none bikusanyije sinzi ukuntu byaje kugenda bashaka kubyo kugana n'ubuyobozi bw'ikipe yitwa Rayon Sports ngo bisotse hanze bigeze hanze nibivugo biza gutuma umuyobozi w'ikipe ya Rayon Sports ahindura icyo gitekerezo ibyo ngo byari byakozwe nande byari byakozwe na ba bantu bahoze ari ikipe yitwa Rayon Sports aribo bashaka uburyo bagura umukiyo uko yari yagaragaje ko rutezamu mwizani wacu mu Rwanda yakinaga bugesera yasize ibitego 15 yabaye top scorer we angaye n'umuntu twa Mbaoma Victor wa ekipe ya Apr Football Club. Yeah. Abati ruteza mu ngutura mukeneye muri ekipe yitwa Rayon Sports. Uza kuza kudutsindira ya makipe. Dore ko na harimo namahirwe yo kwashaka gukina nk'umunyarwanda. Barangije bayikora gutyo muri ubwo buryo birangira bidakunze. Muri Rayon Sports ikibazo yari ikihe? Cyagoreye cyangwa gikomeje kugorana kugeza kuri uyu munsi. Guhuza abantu bahoze bari Rayon Sports n'ubuyobozi bwa Rayon Sports buhari kuri uyu munsi. Kuki ikibazo gikomeye? Kuki president uri hadafite vice president? Barahari abenshi barabatoye ariko nibakora. Nibari mu nshingano abenshi sinzi uko byagenze bamwe bigire hanze abandi bajya mu bindi ariko Rayon Sports ubona ko harimo haractinga umuntu itwa president ndetse na SG we. Okay uyu nguyu Big Ideas aragarutse ati none se wabonye president utagira umwungirije kandi ikibazo ni Minisport na RGB yakemuye bimwe ariko yirengagiza ibindi. Twavuze ko twiyakira telefone eshatu kugira ngo iyi ngingo tuyiveho twanze kurenza ingo igitekerezo cy'uyu munyarwanda witwa KJD TV Rwanda. Big Idea naduhamagare kuri 078 82 ushireho 9 ku mibare isigaye. Gira vuba vuba. Ni 078 82 indi mibare isigaye urashyira 9. Uri yabawe cyangwa undi utari we telefone twakira niyo ya nyuma kugira ngo tujye kuzina ingingo. Nubona telefone uyakire kugira ngo tujye kuzina ingingo nuko aka kabazo kaba kajemo siyasa iyo byatangiye kuvugwa muri management burya biba byabaye siyasa. Waramutseho. Naramutse neza Jonathan. Amahoro. Ninde se ma muravugana na Viore Tandikanombe? Yego Viore. Jean-Fidèle ntakirimo nuko dushobora kubona bino atugejejeho wenda ntabwo muri Rayon Sports hakivugwamo imyenda ku bakinnyi ariko nta kintu turi kubona nese niba ayo mafaranga nimba nta myenda tukigira ayo mafaranga ari kujya ko nta musaruro turi kubona ahubwo amafaranga rero ari gupfa ubusa niba nta byishimo turi kubona nk'abafana ba Rayon Sports hanyuma kitwaza ngo hari ibyo tugejeje kuko tuvugana imitima yarashengutse
nta mitima mukigira nta mitima turababaye uyo murababaye murababaye si turi ku ruhande rwanyu turabumva ariko ntabwo twakirengagiza nanone nibyo biki byakemutse byakemutse se none nimba byarakemutse niba madeni yari ishuwe cyari ikibazo cyagombaga gukemuka cyarakemutse ibyo ntabwo sportif abyumva akeneye igikombe twebwe turashaka byishimo none se niki gituma twabariye niki gituma mwitwa mariyo eki ngo niki gituma mwitwa bariyo eh niki se nyine ko umureyo umureyo no kwishima nagaho ko imyaka yose ariko so bwa mbere baye ari gegeze ku 8 ndaba mbyibuka neza eh ubuki ari gikombe ari gegeze ku 8 urakoze cyane hano haruwitwa so hano haruwitwa tuyisenge yavuze ati reka da Jean Fidel ni umuyobozi mwiza muri administration yego ariko si umuyobozi mwiza mu bijyanye nibyo kibuga ibyo bishijwa kenshi kuki se batafata president mwiza mu miyoborere aha nawe yavuga gatahubwo bamuha abandi bafatanya akaba umuyobozi mwiza mu kibuga ereka ikibazo cyabaye nakindi suka bo ngabo babura cyangwa no umunyagitugu simbise suka bo ngabo babura ahubwo nuko abafite ubwo bushobozi bw'ikijyanye na tapivel bumva abana bikora bigizwa hirya mu mupira w'amaguru birashaka ko wenda muri administration muragenda kuvuga ati ngiye gufocusinga kuri ikintu ngibishyire ku murongo muri buno buryo bundi mu mupira w'amaguru ahantu wagezwe bashyiraho umuntu witwa CEO urebere ibikorwa bya sport akaba azi afitiye umano y'ibijyanye n'umupira babwiye ati twebwe rero umuyobozi wacu sorry to say n'abafana bagiye bakunda kwivuga ati rimwe rimwe agaragaza ikintu cy'igipadiri cyane kandi mu mupira w'amaguru bikunda dukeneye umuntu w'umutawuneri w'umunyamugi umukawushi umenye uburyo bashaka umukinyi ukamwa approachinga akamuzana dukeneye umuntu ushobora kudufasha gushaka rizita mu buryo bwose bushoboka ukina kushobora kuvuga ngo saa 7 z'ijoro ngiye ku kibuga kinyenye ngo bajyaga babikora bakazana umukinyi ngiye muri Congo hari ikipe yitwa runaka yazanye umukinyi ngiye kumupapura nyene muzane abo nibo batabunene bakeneye muri Rio Sport bakaza bagatigisa abantu none se bone yego iyi ngingo kugira ngo tuyifote tuganire no kuzindi kuri wowe ni cy'abafana birengagiza ni kire yo sport ibura kugira ngo ishimisha abafana niki kipi bura kugira ngo yeme mu buryo bukwiye izimpaka zigashira mbere na mbere icyo abafana barimo barirengagiza banafite rimavu yo kukirengagiza kamem ku ruhande rwanjye no kwirengagiza ibikorwa administration ikipe ya Rayon Sports yakoze ubwo buryo stabilité financière ubwo buryo bw'imiyoborere myiza kubyirengagiza ubyirengagije wabarimo uratandukana na Rayon Sports yabayeho mu myaka yashize hajya avugamo ibijyanye na management mbi ariko n'umwe byagarutswe n'abantu mwemwe bagiye batandukanye ibyo rero ubyirengagije waho ufite ikibazo ariko umufana nanone mwumva kurundi ruhande uva nabwo akeneye ngwira ngo impapuro ngo zanditse neza ngo twahembiye abakinnyi gihe ngo ibintu byose biri ku murongo ngo biro byayinze ntago bya umufana bikeneye umufana ikintu cy'ambere akeneye akeneye kubona arimo aratsinda ikipe yitwa Apr Football Club akeneye kubona arimo aramanuka igikombe gitwaye akeneye kubona umukinnyi mwiza amufite nibyo ngibyo rutabasha kubikora reka dufisha amaso muri comment zanyu kugira ngo tuve kuri ingingo icyarimwe hanyuma tukatumaze gusoma igitekerezo cya Tuyisenge ariko uwitwa Butterfly yavuze ati abanyarwanda ntituzi gutekereza process gutegereza kwihangana cyangwa gutegereza process yes ati Fidel yakemuye ibibazo byari intano none se muragira ngo atware ibikombe atarubaka ikipe ibitwara wowe ndago bikunda akaboko yera kabuza ko ngako uwitwa barista AD yavuze ati mwaramutse neza ete si uwo munyamakuru ko numva hari umufana cyane aterega Rayon Sport ese watubanye umufana mwara uburyo yatwi Ndo kuvuga yaduciye yaturebye muri humye mukazi ko tutabizi yanga kuba netre kandi narivuze nabivuze ntabwo nge nari bubimenye ntabwo ndoye makuru mbanyana nafari nyuto nago ya niyo yesigeze mfana ndabwo nakugira iri muri Rayon Sport ibyo ari byo ariko muri Rayon Sport nabwiye ngo harimo ikibazo cyo kudahuza komande zombi runaka umva ibintu runaka arabyumva mu buryo bwe none nako umva ibintu runaka abyumva mu buryo bwe sinikosa ko abantu batumva ibintu kimwe muri management nta gisubizo cyavamo muri management nta gisubizo cyavamo kugenya na resulta dushingiye ku bimenyetso resulta zikaboneka kandi n'imiyoborere ikagenda neza imyenda ikishyurwa bakeneye kongera amafaranga harakantu bakeneye kongeramo nagake bakeneye kongeramo undi muntu ushaka kuba yakora icyo ngicyo icyo ni yakibasha
kubijyanye no gushaka rezeza n'ibiki byose bakeneye gushaka mikoro uko bakomeje kubikora barimo bashaka gufata imikoro bajye batandukanye ni byiza ariko bakeneye akaboko k'umuntu ushaka kuza kubafasha ni gute dutwara ibikombe ni gute tugira umukinyi mwiza kuko ngo nk'urugero toye umwaka ushize muri phase retour bakoze n'abakinyi bitwa ngo ba Paul Gomez Rio Sport ni ikipe muri imisi imiragura abakinyi ugasanga ni muhogo no gufunga baro biragoranye wa mutanze amafaranga cyangwa ugiye kumuhemba hari sare ugiye kumuhereza ariko byiraza gwa mu kibuga n'agari byinshi bibaho cyane mu mpira w'amaguru kuko nshaka kugira mu kinyuri flop ariko iyo byabaye gutyo rimwe kabiri gatatu ibikombe bikabura ibyishimo bikabura ntabwo abibwira umufana ntabwo byemera bone none se uyu ngo yati Jean Fidèle icyazira nuko ikipe yayishyize mu biro kandi tuyimenyereye mu muhanda oya mu kibuga mu kibuga hari no bavuze yuko ngitagira gahiba ariko ibyo byaje bivugwa kera sadati igize kuvuga kera ikipe ya sport itagira hadibo ndese na yuste igize kwigarukaho kwitagira haniba ngo basanze Rio Sport na haniba na biro naki wayibariza Rio Sport ni Nyanza ni Kigali ni yahe ati n'umuntu cyashakisha Rio Sport ngo ni yahe icyo yaragikoze yayihaye biro hano Kicukiro nawe yagiraga eh ntabyo bagiraga rwose ngo yashatse ngo ni ya Kicukiro niyo mu niwe Tinga Marinatwe kuri BNB Kigali 49.7 FM biracyavamo mutima yemwe bacuruzi mwari muziki ubucuruzi bwanyu bgabaviramo gutsindira ibihembo bishimishije nibyo koko vubangaha natsinde televiziyo ya rutura sha ubakabo rikanje gahora kuzuye abakiriya baje kureba ruhago banamanuza rimwe nawe byakubaho kangurira abakiriya bayo gukoresha momo pay kenshi gashoboka bishyura wongera amahirwe mu gihe wakiriye amafaranga ari hejuru y'ibihumbi 4 ubundi werekana umuhate wo kohereza no kwakira icyumweru ku kindi yewe ari ibihembo bya buri cyumweru birimo kashi televiziyo moto amatike yo guhaha amatike y'indege smartphone ndetse n'imodoka cya Volkswagen T-Cross wikwisondeka ishyura wakira inyishyu kuri momo pay cyangwa ugura amayinite kuri momo maze utsindire ibihembo by'akataraboneka buri cyumweru kanda akanyenyeri 182 akanyenyeri 16 urwego winjire muri promosiyo ya biva momo tima ku buntu amategeko n'amabwiriza birakurikizwa impumeko y'iwacu umwanya tumenye ibiri iwacu amakuru ducukumbura dusesengura byose mu murongo w'amakuru iwacu iwanyu mu ntara mu turere kugera mu mirenge mu karere no hanze yako impumeko y'iwacu ikiganiro cya BNB Kigali 89.7 FM Okay ihangane twanze tubwira abantu ko kuri ubu ngubu ushobora kwireba no ku liste y'itoro kanza kanyenyeri 169 urwego gukurikiza amabwiriza niba ufite imyaka 18 kuzamura ushobora kureba uko hagaze kugira ngo uzajye mu matora ku itariki 15/14 umeze neza no butumwa bwa komisiyo y'igihugu y'amatora tubashije kubona nimero y'uwanditse kiriya gitekerezo kuri YouTube kwihangana Jean Damour waramutseho naramutse neza Jean Damour Oui. Igitekerezo cyawe je wifuje ko kigera ku mukuru w'igihugu nubwo kitagezeyo. Ubwime kiko kitagezeyo. Aha wigeze umva wagisoma se? Mbogo iki? Nababajwe nuko Cleophas barora kwigeza gisoma. Yee. Ariko byukuri nifuza ko ya kimenyeshwa hanyuma katubwira twese kuko ndabizi neza abanyarwanda twese twari dutegereje ko twumva imwe mu nkuru nziza ishobora gutaha bareye. Ariko ikibazo mufite ni ikihe wowe? Wonde rero Rio Sport. Yee. Ya mbere twahoze tuzi ko ari ikipe ishobora kugenda igahanganira ibikombe. Ehe. Ikaba ari ikipe ishobora kugenda igahangara mukeba APR, ikaba yakuramo umukinnyi. Ehe. Ikaba ari ikipe bwana muvunyi na bagacinya bashoboraga kugenda bagatwara umukinnyi ukomeye muri ikipe ya APR. Mhm. Ntabwo byashoboka ko Rio Sport yamara imyaka 4 itazi igikombe cyaricyo. Mhm. Kugaba gacinya kugaba Paul Muvunyi nibwo Rio Sport yagize bisi. Mhm. Ibintu biza gupfa rero ubwo Sadati yazaga agatangira kurega equipe ariko neka ngewe nibande cyane kuri Jean Fidèle. Mhm. Jean Fidèle akomeza kutubeshesha amasezerano ngo yasenyanye ngo n'imigati ukibaza niba twebwe turi farini cyangwa turi iki. Akatubeshesha kutubwira ngo yasenye amasezerano ngo ya miliyoni 2 kibaza Rio Sport ikipe ikomeye izatungwa na miliyoni 2 z'abantu by'ukuri bizakunda mwebwe se nk'abafana ntacyo mushyiramo urumva umva kubwire Paul Muvunyi n'abandi bari abantu ba mwebwe nk'abafana hari icyo mushyiramo twebwe nk'abafana hari amafaranga dutanga
n'abafana ariko by'ukuri umufana njewe niba ntanga amafaranga niba barashize itegeko rivuga ngo umuntu agomba ngo gutanga 2000 ngo mu kagari wakusanya inkunga yo mu kagari ikazagera ku rwego rw'igihugu kwa kangana reka njyewe rero mvuga igitekerezo cyanjye nizera neza ko nabwa na perezida ari kubyumva Jean Fidèle aza muri Lyon Sport by'ukuri twese tuzi kuri hari abanyamakuru nka Basam Karenzi n'abandi bose bagiye batangaza uko yagiye yego ntabwo Jean Fidèle yarazwi mu cyane cyane muri football nta nubwo yarazwi ibintu bijyanye na ruhago ngo ruhago y'u Rwanda imeze kuko ruhago y'u Rwanda Rwanda Jonathan itandukanye na ruhago yo mu Bwongereza yego ruhago y'u Rwanda ni ukuba uri umunyamanyanga kandi nuko yubakitse rero byo gushaka kuzana ibintu by'ubupadiri muri reyo ntabwo bizakunda imwe murashaka amanyanga none hose mushaka iki niba mudashaka ubupadiri ngereka ngushe ku ngingo yanjye yee Jean Fidèle icyo tumusaba mu myaka ine amaze turabona ko nta kintu kizima ariko tugezaho turinginze tusaba perezida wa repubulika uko yategetse RGB kaza mu bya Rayon Sport yongera garuke se bwa madamu Kayitesi akavuga ngo yashize ngo ntacyo yakoze se Kayitesi nta kintu yakoze kigaragara kuza kandi batubwira ko nta kibazo cy'amahane n'amatika kiri muri Rayon Sport urumva we yavuga iki ntabwo ari wivuga urumva yakire turi kumwe n'umunyamakuru wa sport hano witwa Boneri uri kudufasha ngingo tuyumve twumve icyo murimo murovandika hariya yatubwiye ko nta kibazo kirimo hariya ikibazo kirimo kuko abafana twese tubabajwe nuko ikipe ya Lyon Sport iri ku rwego ruciriritse irarutwa na Muhazi kandi byitwa ko ari igikundiro cy'abanyarwanda ubu uyu munsi madamu Kaskovia niba muri kumwe Rutsiro yiwe yishimye kurusha abareyo ako ibyo se ugukabya jandamu yatwaye igikombe cyo gushyira cyakabiri kuko ibyo ndi kuvuga ushaka nuko ara survey ukajya kuri wenda kuri YouTube hari ukuntu bikorwa ugakora survey ukavuga ati abashyigikira Jean Fidèle abashyigikira Kavamo nutabona abafana twese tuvuga ko agomba kuvamo uzangaye kuki atavamo rero kuki mu byifuza ntavemo ni kwa kunda abantu bagundira ubutegetsi nta kintu kizima ariko tugiye ariko nimwe mwabo muhaye urumva wamuzanye madamu Kayitesi niwe ukwiye kujya kugenda akamukuraho ariko ikibazo ntago kuki se Kayitesi yabahaye umuntu udashaka kandi ahubwo ari amatora niko jandamu habaye amatora madamu Kayitesi yabazaniye umuntu mudashaka mutahisemo ntamutora se ntago ari uriya umva none ngubwire ikintu cyabyesha byose yee baragiye babanza guhimba amategeko baravuga ngo abahoze bayobora Rayon Sport ngo bashyize ku ruhande bagerageza imyaka ine irashize nta kintu kizima turageraho ikipe imara imyaka itatu idasohokera igihugu uyu munsi tugeze ku rwego rwo gutsindwa na Bugesera arere turu warangiza ukamwira ngo Jean Fidèle ngo aricyo niyegure hajyaho n'undi nawe agerageze ariko icyo twifuza cyane cyane ni yegure aveho ibyo kutubeshyesha imigati ibyo kutubeshyesha amaji ibyo kutubeshyesha ngo aduha ngo iriya nuze yiwe yo mu karuna ntabwo ibyo ngibyo ari byo twese dushaka ngo igihozo guest house none se abakinnyi bazajya kuryama ko haryama impinja abantu b'abagabo bararyama Jean Damu urakoze cyane Jean Damu yarakaye aka ni agahinda k'abariyo benshi abenshi ni uku n'amarangamutima ya Jean Damu ni agahinda k'abariyo kugira bibe kiriya abenshi muri bo bakubwira nk'ibyo Jean Damu akubwiye uwitwa Kabuto ati Boneri Bonera ati reyo yashatse umunya Nigeria ati bishatse ati bwana munyamakuru wibuke ko reyo igwa n'ibi bya fan club zigura abakinnyi na za clause bashyira mu makontra ati zifasha ikipe ati nicyo abanyamakuru bagezweho begezwayo kubera amaco yinda nta gitekerezo yagisobanutse ariko ntabwo cyumvikana neza Eric ati mwaramutseho neza bwana Derek ati Jean Fidèle ayoboza igitutu ati gitutu igitugubwo gitugu ati kuko murabona bahoze muri komiti ya Rayon bose Rayon Sport ati washatse guha ka prime abakinnyi baciye ku ruhande ngo bazatsinde kipe ati bahanganye ariko Fidèle yashatse kubohereza muri morgue uyu nguye ati Jean Fidèle nta komite ayo nta Jean Fidèle ayobora wenyine nta komite agira yaramuhunze kuki komite imuhunga
kuki komite muhunga wowe uduhaye igitekerezo dusubiza icyo kibazo kuyobora umupira rega biravuna bisaba mikoro bisaba ubushobozi nta munyarwanda ufite iyo competence nabwo ngo bashaka ko bahari ariko bataragira ikize n'abanyamuryango batore kuko hari icyo twatangiye kiva icyo batubwiye umuyobozi wahoze buri kipe ya Rayon Sports Bwana Maitre Fred yuko basabwe kwigira hirya bakagerageza system ahubwo ikibazo nuko twize kubaza Yusta Kaitesi atubwira ati ikibazo kimibore muri ikipe ya Rayon Sports cyarakemutse atubwira ko cyakemutse abona biri ku murongo byamaze gukemuka ahubwo none dukwiye kongera kubaza Yusta ko abafana ba Rayon Sports benshi bongeye kugaragaza reaction zo kuba tarimo barishimira iyo system mwatekereje cyangwa yashyizweho byo biraza gukemura gute kwanga abanyarwanda cyangwa bakoze kirakibazo cy'imiyoborere niba cyarakemutse ahubwo bashatse ikibazo noneho cyo kibitego kibijyanye na competence bijyanye no gutse ibijyanye cyarakemuka gice kuko bareka kuvuga ngo byose nta gihari kandi hari kandi hari ibyakozwe hari ibyakozwe ibyo nabyo kwa ari ugutesha gakiri umuyobozi bazi imyaka ine yihiringa uwitwa Moses Tumusimi yavuze ati Jean Fidel na RGB ni bareke gukinira ku maranga mutima y'abanyarwanda please no ndese ko ndeba ibibazo byo muri Rayon Sports bidatandukanye nibyo ADPR biratandukanye urumva biratandukanye n'abantu bahora kimwe umva Tumusimi ati bitwaje bitariho ati buse ni gute umuyobozi ufite imiyoborere myiza abwira abantu ibintu byamorege bose bari bamubwiye iki rika ntabwo tuzi Jean Fidel yaravuze kuri ari gusubiza yari marasubiza ngo bashatse kumwataka ngo uzamwegera uzamwegera ngo aho kugira ngo agire uburyo yamukomeretse ngo azajya kwiregwa ariko muri morgue azajya kwiregura none se ko numva nta worohiye undi nyine icyo gihabaye abarege abafana bashaka gukubita abayobozi ngo nuko gasogi batsinze bibiri kuri kimwe yego noneho bararakara yego barakaye bashaka gukubita ubuyobozi eh Rayon Sports igeze ku rwego rw'uko yitsinzwe abafana bajya kwataka umuyobozi noneho bo barakariye barakariye mu magambo ye agira atya ati ngugashaka ngo kwataka ngo SG ngo namenye Patrick sinabasha kwisoma uko yabisubiyemo ati cyangwa ngo ngashaka kuza kubita ngo president wa Rayon Sports Jean Fidel ati nago byakunda ati uje kunyataka nabanza ngirwanaho nkajya gusobanura ibi ibyakubaye urimo rugenye nyo kwisobanura handi aho kugira ngo uze kunyataka nago bikunda muri Rayon Sports nibuke ko ari captain nubwo ari retired ariko bitavuze ko wapfa gutse wanse soja wanse soja zo reze soja sabye ibyo byari ngombwa aha no ngombwa cyane twebwe hano ye nondo ni go ikibazo ikibazo ni ikibazo cya politiki abantu bataza kugira ngo iyi ni fan club twakoze hano iki ni ikibazo cya politiki so ikibazo ngo gikemuke muri Rayon Sports ni iki rero waze Jean Fidel wakoze akazi keza muri Rayon Sports ko gushyira ibintu ku murongo abari benshi barabigushimira sinzi niba hari umuriro wakwifataga kikomanga ugatuza ko ntacyo umugabo yakoze ibijyanye na administration warabikoze ku rwego ruhagije ubwo ndimo ndashingira ku byo tuvana mu bakunzi b'umupira w'amaguru muri rusange na nibyo tubona nk'umunyamakuru niba umuntu ashaka kuvuga ati ikipe ya Rayon Sports imaze imyaka nibura itatu tutuma ibibazo bya mikoro kandi muri imyaka ine uyu mugabo ayoboye habayemo nibe bikomeye attention buri kwibyo bya COVID-19 byari bigoye abantu benshi yabibayemo abibamo gitwari arimo ashaka kugira ikipe ya Rayon Sports iba mu buryo bumwe ndetse n'ubundi ariko igikeneye gikomeye ni cya kindi wavuze ukimara guhabwa ubuyobozi bw'ikibuga cy'ikipe ya Rayon Sports guhuza abariyo yaba ufite ubushobozi akamenya umwanya agomba kuba arimo agakunda ikipe ya kane yifasha yaba wa wundi uko kumvisha abantu aravuga ngo twagize season 2 ari mbi ntabwo wagira season 2 ubu wa kabiri muri championnat wobivuga uko ubufite ibindi ushaka kuvuga nibyo ushaka kumvisha abantu igikombe cy'amahoro bakaye umwanya wa gatatu Rayon Sports ubundi yego intego yacu murabizi imbaraga zacu kwari ugutwara ibikombe nk'uko ibi twabitwara ariko nagira ngo ibyo byose mbishyize hamwe umusaruro wa muri Rayon Sports ibikombe bitandatu mu cyiciro cya mbere abahungu n'abakobwa bitegurwa na federasiyo y'umupira w'amaguru mu Rwanda
harimo bibiri Super Cup abakobwa n'abahungu ikombe cy'amahoro abahungu n'abakobwa championa abahungu n'abakobwa ikombe bitandatu bitatu yatashye muri risco none murashaka iki ibyo sibyo bari bashaka barashaka iki ibyo sibyo bari bashaka ubone Jean Fidèle ubone Jean Fidèle ibyo sibyo bari bashaka ibyo arimo aravuga sibyo bari bashaka ubu ni Jean Fidèle wa Yesu wavugaga iyo Super Cup murerabwiye ati cyo ntago ari igikombe Super Cup bayitwaye kubera iki icyo ari kimona yitareba none ibindi bikombe ari kuvuga nibyo mu kiciro cy'abagore umurerabwiye ati nyina twe igikombe cya champion kizatuma nsohokera igihugu nkajya gukira imikino mpuzamahanga natwe igikombe cy'amahoro ntabwo wamwira ngo natwaye ibikombe abwo ati nibyo mu kiciro cy'abagore nibyo barabitwaye aho ngaho ariko mu bagabo barabitwaye ibyo ngibyo tumaze imyaka 4 gutwara igikombe cya champion bidakunda abwo ati ku mwanya wa kabiri nacyo bimaze mu mupira w'amaguru utazasohokera igihugu tumaze imyaka 4 turi mu Rwanda turi star domicile ni wacu mu Rwanda ariko ariko ngo hari amafaranga nubundi batajya bahabwa kandi ahabwa abandi kuki bo batayahabwa bande bayahabwa se ikipe nezo amafaranga ufite niyo mfite oya ufite siyo mfite ndavuga utanga amafaranga utanga amafaranga uyatanga se yatangana kuki ahaba mwe ntahaba nezo none se ngwaze ikibazo ubu Jonathan amafaranga ahereza umwana we niyo nawe azaguha ushatse kuvuga iki ikipe nguru gero toye niba ikipe ari ingabo z'igihugu ingabo z'igihugu zino gufata Rayon Sports itari ingabo z'igihugu yo kuya amafaranga niba police ari igipolisi cy'u Rwanda ifite ikipe twa police fc igipolisi cy'u Rwanda kije gufata amafaranga giye kwahereza Rayon Sports none ubwo n'ubundi Rayon Sports nibona amafaranga y'inyanza mu byababuza umusaruro hari miliyoni 100 zituruka mu karere ka Nyanza nanda ajya atandukanye nabwo abantu baho mu buryo bumwe ahubwo umuntu uburyo baho mu buryo bwe mu buzima tubwobusanga kamisubiremo natwe ati ni duhe miliyari nk'uko yabandi maze atubaze umusaruro ntibabidukore ese bundi kwenye ikipe atayadu ntituri abana banywa ikima n'abandi kuki batayadu wasobanura ubundi ukuntu amakipe yose akora kuri bije ya leta bati nimwakire Rayon Sports ukajya gukura mu rugo ukajya kwambura turi muzane kubera iki natwe turi ekipe ngo ni Jean Fidèle n'ubundi ni Jean Fidèle ibyo arimo aravuga ni uburyo wabyumva mu buryo bwe ntabwo ng'urugero rutoya Brestisio igira uburyo ibayeho uyu munsi aho nanga BNB ntabwo yajya gufata urugero Siriyake ngo ujye kumereza amafaranga atakuri BNB ntibikunda kugira ngo rubone amafaranga cyangwa ahabwe amafaranga ahantu runaka biterwa naho ubona n'undi amafaranga muri leta yabona avuye mu karere ka Nyanza hari miliyoni 100 batanga reka twongere kuri defa amafaranga izatanga sorry kuri leta Nyanza yatanga ku cyara kare ka Nyanza hari hari bikorere bafitanye okay urakoze cyane boni murakoze namwe yego haranje